Ndahiro Valence Papi ni umukozi wa Deco Green Company bikomeye cyane, akaba ari umwe mu bafasha abanyarwanda kumenya ahantu hari amadiro ariko ya nyayo apana bya bintu byo gusikaminga. Sure deal. Hari umuntu kubwira ati hari ibintu by'ibibanza dufite akubeshya afite ibintu by'impapuro umuba kubwira ati twebwe turagurisha ibibanza kuri make. Ibyo bintu biri mu byatumye mvuga ngo reka nshinge company. Waretse nkabivuga cyangwa ukabivuga? Bivuga. Umuntu witwa Frodo warahari kureba yumve ko twakoze nakazi ko bikwiye. Gerega Frodo wari n'umuntu wanjye. Sibyo? Hari abantu babateka mutwe hano hanze. Scammer. Deco Green Company bo baraza bakakubwira bati ngwino tukwereka ibintu ubireba, niba ari ibibanza, niba ari inzu zigurishwa, niba ari ubutaka, niba ari ubutaka bagiye kugupimira, niba ari inzu bagiye gukorera finishing, uhigerera urebe ibyo bakora, hanyuma ibindi mu bidiringa nyuma. Pana wa umuntu ukubwira afite umuba w'impapuro zingana gutya, ibintu by'ubutaka ntago bisaba impapuro hano my friend. Byose byabaye technology, biri muri computer, ujya muri Rwanda Center ugatanga UPI bakareba ko ibyo bintu nta kaviye turimo. Deco Green Company none hari igikorwa kinini hano hanze muri byinshi muri kugurisha. Muri byinshi dufite ubu ikintu navuga ko twatetse ibiryo bigashya kabiri ku isana birindiriye umuntu wo kubigaburira tukamugaburira kare. Ugiye gufungura ka agenda naho nsikame. Dufite inzu nziza cyane. Imwe muri nyinshi. Kuko nta ganganda bakubwiye ibibanza dufite hano hatandukanye. Ubu icyo ngamire ndashaka kukubwira ko dufite inzu hano Igahanga ni mu karere ka Kicukiro. Iyi nzu yubatse mu buryo bwa 3 in 1. Inzu 3 mu nzu imwe. Imiryango 3 mu nzu imwe. Ari nacyo mujyi wa Kigali ushishikariza abantu cyane. Definitely. Noneho iyi nzu uburyo yubatse ku buryo hejuru yayo wayiguru yakomeza agashyiraho izindi. Sinzi niba urimo kumva icyo kintu. Iyi nzu iherereye mu karere ka Kicukiro mu murenge wa Gahanga ku mafaranga make cyane. Ifite igikoni kigezweho cyo mu nzu, ikagira salo nziza cyane, ikagira ibyumba 3 na sina toilette 3 mu nzu, ikagira magaze, ikagira amanexe yo hanze, kandi izo nzu zose niko zingana. Inzu ituye mu muryango umwe ikodeshwa amafaranga 500,000. Bivuze ngo ushobora kuyiguza zagengiza miliyoni n'igice ku kwezi yiturije. Kimwe nuko wajya kuba muri iyo yo hasi cyangwa ukayiba muri imwe muri izo zinduka zara bapangaye, ukaba utuye iwawe uninjiza miliyoni mu kwezi y'amafaranga avuye muri ubwo bukode. Yego. Iyi nzu irashaka amafaranga miliyoni 250 harimo n'ibiganiro. Ariko watangiye uvuga ngo make cyane. Ni make cyane. Kuko ukurikije aho ubutaka buri, ureba viyo y'umujyi, ukareba uko iyo nzu yubatse abayireba ku mashusho murimo kuyibona, urasanga amafaranga ari make. Yego. Kuko ni n'inzu ushobora kugenda udafite ifaranga na rimwe ukazana banki yo ikakubwira iti turakwishyura. Kabwira banki iti bo tukwishyurire cyave mu bukode. Yego. Cyo kuba rubyogo. Banki ziri kubikora cyane. Yego. Se ubona nabwiye Shema nawe uzaharanire nabwiye Shema ati Shema uzaharanire gutunga agenda iri ikigo mukorana igihe cyose utari wagira na agenda ya Sako. Kwiti mwatangiye gukorana se? Nawe ngo twaje tuje ntago twaje tutazasubireho twaje nk'uruhara. Yego. Yego. So iyi nzu iri ku mafaranga make cyane, ibihumbi 250 miliyoni 250 ziri mu biganiro. Yego. Ushobora guhamagara nimero yanjye ubwanjye 0788 0788 cyangwa se ugahamagara n'iza company. Yego. So ntago nzifite mu mutwe. Ku office bakakwitaba ariko ubwo nkubwigizo kubera ko byagufasha kudasiragira ku rundi ruhande no kuba ari papi muvuganye kugira ngo buriya ikintu cyaje kimbabaza gituma nshinga n'iyi company. Nuko abantu benshi bavugaga ngo cyane cyane aba diaspora. Yego. Bakaza ngo bakagura ibibanza, amakampani akabizeza ngo twubakira abantu, tubakorera ibi, tubakorera ibi, ukarangira uhiye. Udufaranga wavunikiye wizigamye muri yambeho igoye. Abantu ntibizera abantu. Cyero kiri mu byatumye nshinga company, ndavuga ngo rikamuza yaje mubasha gutandukanya inkoko na dendo. Yego. Twebwe nta n'amafaranga yawe tubwiye ngo duhereza amafaranga tukubajya oya. Twebwe twereka ikibanza cyawe kiri, tugusabira ibyangombwa tumenye n'icyo ubutaka bugenewe gukoreshwa, tubigukorere. Abafite amakimbirane ku mbibi z'ubutaka dufite abasave abeza cyane, bafite ubuhanga inararibonye, tuze tugufasha. So iyi nzu rero niyo mpamvu ngira ngo abadukurikiye cyane cyane aba diaspora
muze mugure iyi nzu. Yego. Ibi ni ibiryo bihiye pe. Yego. Ni inzu ifite imihanda yose ibiri ihagera. Yego. Nubwo kuri ubu iyi mihanda ikiri igitaka ariko hagenewe kaburimbo, hari igahanga mu amezi make cyane kaburimbo ikaba cyane rwose. Ubwo rero nimutugane muzi iyi nzu tuyibahe. Nimero nari nkiri mu kuzibabwira, ushobora guhamagara kuri nimero 07 96 51 08 26 cyangwa se 07 38 56 21 35. Yego. Ushobora no kutubona ku ma platform yacu atandukanye. Deco Green Company. Deco Green Company Limited. Dufite Instagram, tukagira TikTok, tukagira YouTube, ndetse ushobora no gukurikirana Papi Empire TV. Yego. Advert tuyibona muri buri kiganiro cyose mafite advert yacu. Yego. Oye nimero ziba zihagije. Aho waba uri hose. Ariko iyi nzu kandi n'umuntu uri hanze n'uryoshaka ko wibereza Canada, Amerika, Urayi hehe sigumwa ngo uzi Kigali uze kugura inzu. No. Muri ambassade. Yego biroroshye cyane. Ugakora mutation wibereye muri ambassade ariko apana ko umuntu yakubeke. Ibintu ukoreye muri ambassade, Papi wagiye Burayi warabibonye. Ibintu ukoreye muri ambassade yawe y'igihugu cyawe urimo biba byoroshye byizewe 100%. Kuko ambassade ikorana n'ikigo cy'ubutaka hano. Umudiaspora gakorerwa leta yarabikorerwa mutation. Ushobora no kwigura ukavuga uti none reka nyirekere no mu biganza bya Deco Green. Badinducungire. Yo iyo ncungire. Nimba uko umwe ari miliyoni, nimba inzu yose ari miliyoni n'igice, ko tubwira uti ayo mafaranga y'ubukode ajyanyuzwa kuri iyi konti. Yego. Tukabigukorera. Ni ibintu byoroshye cyane. So ubwo rero ni mu iyi nzu ni shwa deal ikomeye cyane. Itaza kubacika. Nanabibutsa ko kandi abajya gutemberera za Rubavu mu karere ka Rubavu mu mujyi wa Gisenyi, dufiteyo apartment nziza cyane pe, nziza cyane, zirimo wabukinga kuri iyo nimero utanze. Unabwo wabukinga kuri iyo nimero nabahaye, ukagenda muri Deco Green ukaba waruhuka. Dufite amashambre meza cyane, free wireless, abaje tukabakira mu gitondo habwa petit déjeuner. Mbese ni all in one. Mbese ibintu byo twaje tuje ni twaje tuje kabisa. No mu minsi mike natangira kubakatira amatike y'indege kugira ngo ibintu byoshe kubyumva neza. Kabiri, waje ushobora kuza ugafata iri apartment y'Urubavu ukavuga uti iyo ufashe apartment ntago biba ngombwa ko nakodesha imodoka igutwara. Barabigukorera byo. Turagutwara, dufite umushoferi ugomba kukudeplacer imodoka yacu, ndetse tukanagutembereza uvuye hanze ushaka kumenya u Rwanda, tukakwereka, tukakujyana mu birunga aho ushaka kujya gutembera kugira ngo ubashe kureba ubwiza nyaburanga bw'igihugu cy'u Rwanda. Ushobora kubibona tubikubwira. Yego. Ariko higerere wizere company imwe rukumbi, Deco Green Company Limited. Yego. Ubundi ibyawe tubigira ibyacu, ibyawe tubigira ibyawe. Iyi nzu rero berekanye, Shema yagiye abereka, ntago ariyo yonyine bafite. Bafite n'izindi. Dufite izindi nzu. Ushaka kuvuga utariko hano sinahashinye, sinkeneye etage. Cadastre. Reka baguze izindi proposals. Dufite iyindi nzu iri Gahanga muri Ntunga ya mbere, tukagira indi nzu iri Masaka ndetse n'ibibanza hariya muri site, hariya Masaka Gako. Yego. Tukagira ikindi kibanza kiri i Kanombe gifite square meter 749. Urumva ubwo urumva ushobora kirimo bibiri. Ushobora kubakamo etage, ushobora kubakamo hoteli. Yego, na ahantu hagari cyane. Tukagira kandi hano Mageragere tuhafite umurima munini cyane nka hegitari 10 hagenewe ubuhinzi. Kwihahira ubwo koko muragira ngo mbagenze muze tukakugirira Rusororo. Inzu iri yubatse mu buso bwa square meter 1500. Urumva ushobora kubakamo izindi nzu. Yego. Ushobora kubakamo amahoteli na cyangwa ama apartment. Ni hagari cyane. Tukagira ikindi kibanza cyiza cyane kuko harimo amazi ashaje umuntu yakubitaza kubaka ibishya bijyanye n'icyerekezo hano muri Muhima. Naho hari kuri square meter 651. Yego urumva imari tubaze kandi ibiciro ni nko kumena iki cyane, biroroshye cyane. Biroroshye cyane ugereranyije naho iterambere ry'u Rwanda rigeze uyu munsi. Nuko tugufasha kuba twagushakira ibyangombwa ushaka kuvugurura,
no kuba waduha akazi ukatubwira uti nimunkorere inyigo y'icyakagombye kuhajya, ibyo byose tubikora nko guhumbya mu gihe gito cyane ntacyo tukwatse, ibindi ukavuga uti bo ibi mwakoze ni ibi. Nizere yuko Deco Green Company mutandukanye na bya bigo ugura nabo ikintu wajya muri mitasiyo Rwanda Revenue akatubwira iti ishyura 30% yaya nakubujije uyu muntu dusinyana urubanza. Ugiye gukora mitasiyo gusa bagahita bavuga ati urimo ideni rya leta, urimo deni leta uyifitiye ideni. Ibyo ngibyo Deco Green Company ibyo ntabwo babidusanga na twebwe, kuko ibintu byose tuba twabanje kubikiriyaringa. Yego tukareba ngo ubu butaka ubu hari ikibazo gihari, akenshi uzasanga n'imanza ziri mu nkiko zo kuvuga ngo ubutaka bwanjye bwinjiye mu bwawe. Kwa kundi abasavye baba barakoze amakosa cyangwa leta igakora amakosa. Hari hagiye habaho amakosa menshi cyane mu ibarura ry'ubutaka mu gihe byafatwaga na satellite, bafatazaga indege. Yego habayemo amakosa menshi kugeza na n'uyu munsi none muri Rwanda Housing bagaragaza icyo kibazo kigihari, ndetse no mu bigo by'ubutaka bagaragaza ko icyo kibazo kigihari. Bagiye biti bishanga atari ibishanga. Yego cyangwa se ugasanga hamwe hagizwe ubuhinzi kandi ari mu miturire. Ibyo bintu niyo mpamvu abafite ubutaka mu nshingano iki kibazo bakunze kukigarukaho mu rwego rwo kugira ngo ugiye kugura ahantu adasiragira. Nicyo tubanza gukora mbere na mbere, kavuga ngo aha hantu hari ubutaka, wenda ntabwo wanabuguze na Deco Green, nta handi hantu wabuguze, ariko ntabwo umutima wawe buriya amafaranga aravuna, kuko se aya mafaranga nyarekure mbere yuko menya icyo ngiye gufata. Ntabwo ibyo biba bikwiriye. Niyo mpamvu twe tuzana abasaveya bacu bagapima imbibi zawe aho zigeze. Kabiri bakakurebera icyo ubwo butaka bugenewe. Nimba uri tayari guhita ujya ugomba guhita hashyira inyubako tukakudeporeza, kuko dufite aba engineer tukagukorera inyigo. Nimba ushaka inzu tukubakira aparte mushaka kubakamo, byose bikareba twebwe tukabigufasha. Ikibazo cyose wagira mwebwe mukabyirukankamo, nta mpamvu yo kurushya wowe tukazaguha produit fini. Sawa cyane. Aho hantu icyo nicyo twaziye. Nimero yanditse aho ngaho nayibabwiye pe, izere yuko ibintu ari urucabana. Aha ngaha banza inzu ni muze muhabwe serivisi. Udafite intego zo gukora gym gusa, tangira umwaka ufite intego zo kugira nibura agapapuro kagaragaza yuko ugira ubutaka mu Rwanda cyane. Mugira ibibanza Kigali gusa n'ahandi cyane tuzabereka. Dufite ntuza, yego dufite n'amakampu y'ubukerarugendo, yego ni byinshi cyane dufite, kuko tugamije kugira ngo hatazagira umuntu uzi ko uyu munsi wa none ushobora kubaza Shema ngo tubwire ibyiza nyaburanga waba warasuye hano mu butaka bw'u Rwanda. Niyo mpamvu twazanye n'ishami rya tourism. Yego yego sawa cyane.